Muraho, nitwa Pastor Imana Marie Teresa, nje kubaha ubutumwa nahawe ku itariki 30 z'ukwa karindwi 2021. Hello once again, I'm by the names of Pastor Imana Marie Teresa. I'm here to tell you a message God has given me on 30th July 2021. Ndi gusenga Uwiteka yarambwiye ngo abantu babaye nk'ibimamara. As I was praying, God spoke to me and he said, my people became like wax. Imamagambo yo muri Bibiliya tugiye gutangirira muri Zaburi 68:3. He also gave me some verses never in the Bible. One of them is in Psalm 68 verse 3, but for English we read verse 2. Haranditse ngo nk'uko umwotsi utumuka niko uzabatumura, nk'uko ibimamara biyagira imbere y'umuriro niko abanyamahanga bazarimbukira imbere y'Imana. It says, blow them away like smoke, melt them like wax in a fire. Let the wicked be perished in the presence of God. Ibimamara ni iki? Let's get first to understand what's wax. Ibimamara ni ibishashara by'inzuki, inzuki ziteramo amagi cyangwa zigashyiramo ubuki. Wax is kind of hexagonal, sticky, yellowish substance which are used by bees to store honey or bees' eggs. Ni ukuvuga rero ngo ibimamara, umuntu umeze nk'ibimamara ni umuntu udafite kwizera muri we. Means a person who's compared as wax is a person with no faith. Yesu yavuze ku byo kwizera tubona muri Luka 17:6. Jesus spoke about faith in the book of Luke, chapter 17, verse 6. Yaravuze umwami ati mwagira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi mwabwira umukuyu mutiranduka uterwe mu nyanja nawo wabumve. It says, the Lord answered, if you had faith, even as small as mustard seed, you could say to this mulberry tree, may you be uprooted and thrown into the sea, and it would obey you. Akabuto ka sinapu Yesu yavugaga ni akabuto gato cyane, muri kukabona kuri kamera, ni akabuto gato cyane. The mustard seed Jesus was talking about is a very small seed, which you can see the brown one in the middle. Ufite kwizera kungana gutya, wakora mu kwizera ukimura imisozi, ugakuraho ibigeragezo n'ibindi byose birwanya abantu ku isi. If you have faith as small as that seed we've seen, you can tell your trials to go away and they move away. Abandi Imana ivuga ni abanga Imana, ijambo ry'Imana riravuga ngo abanga Imana ntibayisenge bazapfa bose bo kwibuka. Others, they're wicked people which will be perished and they won't be remembered. Turababona muri Mika igice cya mbere uhereye ku murongo wa 2 kugera ku wa 7. We see them in the book of Micah, chapter 1, verse 2 to 7. Nimwumve mw'amoko yose mwe nawe wasiwe n'ibikurimo byose mutega amatwi, umwami Yehova bashinje. Umwami ari mu rusengero rwe rwera, kuko Uwiteka yagurutse mu buturo bwe agiye kumanuka, atambagira aharengeye hose ho mu isi. Imisozi izayengera imbere ye, n'ibikombe bizasaduka nk'ibishashara bishongeshwa n'umuriro, nk'amazi atemba ku gacuri. Ibyo byose byatewe n'ubugome bwa Yakobo n'ibyaha by'inzu ya Isiraheli. Ubugome bwa Yakobo ni bugome ki? Mbese si Samariya n'ingoro ziri Buyuda n'iziki, sizo z'i Yerusalemu? Nicyo gituma Samariya nzahagira nk'ikiyorero cyo mu murima, nk'ahantu ho gutera uruzabibu, kandi amabuye yaho nzayahirikira mu gikombe, n'imfatiro z'amazu yaho nzazitamurura. Ibishushanyo byabo bibajwe byose bizamenagurwa, n'indamu mbi zaho zose zizatwikwa n'umuriro, kandi ibigirwamana byaho byose nzabirimbura, kuko yabirundanyije ari ingororano za maraya, kandi bizaba ari inyiturano y'ubusambanyi. It says, attention, let all the people of the world listen. Let the earth and everything in it hear. The sovereign Lord is making accusation against you. The Lord speaks from his holy temple. Look, the Lord is coming.
He leaves his throne in heaven, and tramples the height of the earth. The mountain melt beneath his feet and flow into the valley like wax in a fire, like water pouring down a hill. And why is that happening? Because the rebellion of Israel. Yes, the sin of the whole nation. Who is to blame for Israel's rebellion? Samaria is a capital city. Where is the center of idolatry? In Judah, in Jerusalem, its capital. So, I, the Lord, will make the city of Samaria a heap of ruins. Her street will be plowed up, and the plant wield. I will roll the stone on her walls into the valley below, exposing her foundation. All her carved image will be smashed, or her sacred treasure will be burned. Those things were bought with the money earned by her prostitution, and they will now be carried away to pay prostitutes elsewhere. imana impana amayerekwa akurikira. If God gave me also some kind of vision, nabonye igihugu cy'umurambi kigoswe n'imisozi y'ibicu y'umukara. the first vision was I saw a beautiful country with valleys, and it was surrounded by cloud dark mountains. kabiri mbona ikirundo cy'imyeyo gikoze isiteri, kandi mbona umuntu utereye umweyo ku rutugu w'ibiti by'inturusu, kandi byose byari byerekeje umutwe iburasirazuba. The second vision was I saw many brooms packed somewhere, and I saw someone holding a broom on his shoulder, and they were all in east direction. nabonye umusozi mwiza uteyeho ishyamba ryiza, ariko mu kanya gato haza ibiza bidafite aho biturutse bitwikira igice kimwe cy'umusozi, ntihakiboneka igiti na The kimwe. third vision is I saw a beautiful mountain with a beautiful forest, and natural disasters came from nowhere, and they surrounded it, and they covered the whole mountain with forest, and you wouldn't see the forest anymore, even the mountain. nabonye hari ibihugu bimwe byo munsi ya ekwateri bikwiye kugira abantu basenga bagahaguruka nk'uko Eliya yasengaga, nk'uko Elisa yasengaga, kugira ngo abakuzeho ibiza bidateguje. I saw some countries on the line of equator which should promote Christianism, which should have Christians who are going to be praying against natural disasters coming from nowhere. Uwiteka rero aje guhana no guhemba, kandi iyo yaje guhana, iyo umuntu ari guhanwa akiri ku isi, ntabuze imodoka kugenda, ntabuze umuhinzi guhinga, ntabuze buri kintu cyose gukorwa, ahubwo ni umwanya wo guhanwa ubugeze. kandi ni ukuvuga ngo imana yacu iradukunda ku buryo yifuza yuko ibyo bitatugeraho. Abantu ntibakwiriye kuba ibimamara, ahubwo bakwiriye kugarukira Uwiteka Imana. God is coming, and He's going to award those who did well, and He's going to punish those who are doing wrong. And I wish today you can change your ways and be rewarded by God. Niyo mpamvu Uwiteka Imana yatanze umuti uboneka muri Yesaya 55:6-7. That's why God has even given the solution to that in book of prophet Isaiah chapter 55 from verse 6-7. Dusome mu izina rya Yesu. Nimushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaza akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa ariko ibyo yibwira agarukira Uwiteka, nawe aramugirira ibambe. Agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Book of Isaiah chapter 55 from verse 6-7 says, "Seek the Lord while you can find him. Call on him now while he's near. Let the wicked change their ways and burnish their very thought of doing wrong. Let them turn to the Lord that he may have mercy on them. Yes,
turn to our God, for he will forgive you generously. buri muntu wese ariyizi nagira ngo niba uzi neza kutubaha Imana ugarukira Imana kugira ngo kubaho kwawe kugire igisobanuro. If you know yourself, if you do wrong, or you also know your ways, if you are not a Christian, if today you don't have God in your life, please turn your back to him, and he's freely forgiving. Imana ibahe umugisha. May God bless you. Amen. Amen.